none se nyine bajya bagira urumva umuntu mufatanyisha ubuzima ikindi mukorana n'igi Ariye ariye kuvuga ngo bajya bagira urumva bagira gute sundo weje ha naba nyine numunsi wabakundanye bagira gute uyo nyine numunsi wabakundanye nta kintu wabakundanye urumutubwiye ko bari mwese ntimuhagira umuntu mfata close up ndabinginga mufate nini ni yego nibyo avuye mu ndege yarabimenyereye indege ubu ngubu ni nkuko nanjye njya oya indege yaziciye amazi yunguye ubundi anashatse yadusubizayo natwe kabisa sebye none hatukigendere shaka hano twajyaje ha ariko ubu ni hari amakuru mutugeze mubaza aria ntabwo turatangira ariko tujye gutangira yego okay ariko sebye adavumbutse we nagombaga kuza nk'umunkorera surprise mu byukuri yewe noneho ntago mubaho noneho nje musinzamufungura ya munwa we yareka kuvuga ko ese je ha ugiye gukoresha n'uru rubyo ugiye kuvuga ko ugiye gukoresha urubyo rwo guhanda guha umukunzi wanje reka sha none se niba mbari umutuku none se ntubona ko oya none se ntubona ko arizo nyine zo gisi zo ziri gutangwa se ku munsi w'abakundanye habuzemaga akaretera ariko ubwo nako karire iretere buriya nayirimo nayirimo ariya flight yawe yarimo isuku cyaye rimeze neza naje nsinzira nkinjira mu ndege nese nsinzira mbivuze ko araya majoro se oya jiha urumva ntago nayararaga ntago njya ndara majoro ngewe none se kuki waje usinzira nka kundi urabona hari ukuntu ibintu umuntu aba yaravuye kuzenguruka mu byari ibintu bigoye gukora media tour guhura n'abantu bashyashya utarusanzwe uzi kubidiringa kugira ngo bize kubaho ibintu nk'ibyo ngibyo byose byagiye bimvuna nari nani wari gukurikije ukuntu ninjiye mu ndege meze siko meze ubu none se ku buryo utari show muri Tanzania narakubonanye na Omid Impos nigiye yamaze i Kigali mwe kumwamuhaye show yari kwayiriye umunsi umwisha yarayimpaye vraiment abandi batinya malaria na Omid Impos arimo akantu tuwasaga nawe yagiye kureba muri Tanzania mu byamujyanye nabyo birimo ko ariwe nagiye kureba birimo ntabyo byari birimo none se aho bitarimo ni hehe kandi twarabonanye byarimo gute se umuntu wese twabonanye byari birimo kumureba yego none se guhagararayo ati harimo akantu akahe kantu se nta kantu karimo ubusa nari kuza ntabonye indabyo byivuze ariko nanjye unyibukije akantu ndumva nzangiye gufu oya kuvuga ngo aba yaguhaye indabyo buriya jadi nuko utabizi buri mukobwa agira umusore abasore baguri imyenda n'abasore bayikuramo Ushatse kuvuga iki? Ushatse kuvuga yuko kuba nabo ujye unyubaha ibintu nk'ibyo nukajye ubimvugisha. Oya rwose. None se kuburyo nta ndabyo yaguhaye we? Ni zari kuba ari iki se ku mubano dufitanye utameze nk'uwa Jihad. Bikwepa iki se? Yewe ga yewe ga yewe ga niba babivuga babiceceke ndabiba bujije ntago birimo rwose ibyo bintu. Duheruka kubona amafoto yo muri WhatsApp. Yes, nagiye yo nakoze media tour nagiye mu bitangazamakuru byaho byose niyo mpamvu nababwiye ngo nari naniwe kabisa nko ku munsi ngakura nka interview nkenye ya nari naniwe kabisa amakuru hari ko baba wa mu gihe cyo kuruhuka cyangwa se waba warahuye n'umuyobozi wa WhatsApp ntago nigeze mura nawe rwose oya twibica ku ruhande wahuye na Diamond cyangwa ntimwahuye yego mana nta nubwo ngirana nimero nta nubwo tuziranye ukaba waragiye mu gitangazamakuru kiwe none se ambasaderi se ko icyamamare ni ngombwa Diamond ni kujya nimero ni ibintu byabitangaje huye none se narayishatse yagusubije areba ku ruhande bamubona muri make ko wakoze media tour muri Tanzania ni biki byari bigenderewe cyangwa se icyari iki gitumye ukora media tour ni iki urumva nk'umuntu ukora sinema hano mu Rwanda ugerageza kureba ntago napfa kujya mfata amafaranga nkayashora muri filme bikajya birangira uko umuntu atayabona yinjiza ku buryo buhagije ubugomba gukora nyine ubushakashatsi ukareba ugacukumbura ukareba utuntu dushyashya wakora ku buryo nyine bishobora je kuri ndebe uburyo tu abantu mvi giswahili ari abantu benshi ntekereza turamutse dukoze filme y'igiswahili uburyo abantu bazibona hari filme nshyashya mfite ngiye gusohora mu minsi ya vuba y'igiswahili nibyo nshaka kugira ngo ninjya kwikorera premiere aho kugira ngo ngikorere hano mu Rwanda nzayikorere muri Tanzania ndebe ko hari icyo byabyara mu rwego rwo kwagura nyine imipaka urumva ataraka nakaboro karenze none se yakinyemo abanyarwanda gusa cyangwa harimo n'abatanzania n'abandi bagiye batanga ibyo byose abantu bazabibona muri iyo filme nyine na Kigali Boss Babies muri rusange barimo ntago nta kintu nabatangariza kubiri muri iyo
na nyuma ya show nta kintu bara postinga muri bose nta nugeza posting byavuye mu show. Ne, nta ntugeze abikora. Mu yawe narahishatse ndaheba. Ariko reka nkubaze, ntuze Instagram yanjye ni yanjye nkanje ku giti cyanjye. Hakaba Kigali Boss Babes nayo ikagira iyayo ku giti cyayo. Ariko Instagram yawe ku giti cyayo wayikoresheje wamamaza ku gitaramo cya Kigali Boss. Eh harangije ubwo nyine nari ndi kuyamamaza nari ndi gusupportinga iyo ngiyo yindi. Tukanye se byavuye mu byo wasupportinga. Nibyo na supportinze aba icyo nari ndi gusupportinga cyarabipostinze. Bajya bavuga ngo ubwenge burarahurwa kandi akanyoni katagurutse ntikamenye iyo bweze. Hari imitegurire ya hariya muri Tanzania, waba warabashije kujya mu mitegurire y'ibihembo hariya by'umwihariko, kuko hari bikorwa wateguye byo gutanga ibihembo cyangwa se uri mu babiteguye bikagenda bitavugwaho rumwe n'abantu benshi bagiye batandukanye. Ese hari imitegurire cyangwa se wabukuye hariya muri Tanzania? Imitegurire naba mpakuye nagiye twaganire ku bintu byinshi byerekeranye na sinema kandi mpamya neza ko imikoranire yanjye ngiye by'umwihariko n'ibintu byose byitwa naba nkoramo cyangwa bifite aho bihuriye nanjye bizajya bigira aho bihurira cyane cyane na Tanzania. Ni nacyo cyari cyanjyanye n'ahandi n'ahandi nzagenda majya kugira ngo ndebe ko byibuze hari ikintu gishobora guhinduka ku mikorere yanjye muri sinema. Ndero byerekeranye nabyo twabivuzeho kandi nabyo hari icyo twabikozeho bifite nyine n'umusaruro bizatanga n'abantu bazawubona. Nubwo se wenda bitarajya hanze ngo ubone uko bazabyakira abatanzania, ni isoko washishikariza n'abandi banakora sinema ko bakwerekeza y'amaso ko byakunda? Cyane cyane ni isoko ryiza cyane, ikintu nabakundiye n'abantu barashishikazwa nyine n'udushya. Urabona hano mu Rwanda hari ukuntu tuba dukonje mu kuntu urumva ukababyutsa ntibabyuke, urumva ukabakomanga ntibukure bakingure ukinginga bakanga. Ntago ariko bo bameze ni abantu bari supportive cyane, ubona ukuntu baba bakunze ibintu byabo. Ni n'abantu bagoye kwinjirira buriya, ni abantu bagoye kwinjirira ku buryo nyine mbona hakiri akazi gakomeye kugira ngo ibyo bintu nzabyisanishe. Na niba nzashaka umugabo muri Tanzania kugira ngo bikunde bijye bivemo neza, kugerageza ngo ndebe icyakorwa. Ntabwo mbizi ko nzisanisha nawe, ndetse ko ntasubira mu ndango ababyeyi ba Tanzania nabo wenda. Of course ibyo ngibyo akanono nari nshyizemo ni ugutebya no kuganira, murabizi ko nkunda gutera utuntu tw'utublag. Ariko nyine nagiye ngerageza gushaka inshuti abantu bankonnectinga kandi mwarabibonye ko nabigerageje kamem, urumva. Uri mu bantu bazi gushaka abaterankunga? Nta muterankunga kabisa. Uri mu bahigi muri iyi mihanda bafite rwose ku buryo umva uwo witumye uzumuzanye. Nta muterankunga ukuye muri Tanzania? Umuterankunga wa do you mean ngo nyine muri ibi bikorwa mu fatanya bikorwa muri ibi bikorwa bya sinema, muri ibikorwa nyine bya sinema nko gutanga ibihe? Ega mwebwe kuno mukunda aba sponsor wa kurundi rwego, niyo mpamvu mba nshaka kubanza kubimenya kugira ngo mbeshyere. Niko tuvuza urugo abo ngabo barahari nange nabo ngabo barahari. Yego, uzanye nk'abangahe? Benshi ngiye bahari nahagurutse nihagurukiye benshi kabisa. Uzabazane nuko turi gukora interview twishimye ariko umwe mu bakinnyi bawe kandi undi n'ubundi no muri sinema abantu bamenyereye yagize ibyago, si wabimenyeye? Oh mana iyi cyane ni ukuvuga ngo nari mfite gahunda yo kumara igihe kirekire ariko kubera ko yarabimbwiye ambwira ko yagize ibyago already hari abo nari namaze guhana gahunda nabo yo gukorana ama interview nabo kugirana ibiganiro mu buryo bwa business, bimwe nabikansorinze ibindi nibyo byari byankerereje ako ndavuga nti reka ndeke gukomeza gukerererwa nge ndinge kumuba hafi umusupportinge nyine muri bino bihe arimo kandi mboneyeho kumwihanganisha no kwihanganisha umuryango wose muri rusange wa Amir ndetse na n'umugore we wari umufasha we. Imana kandi ihe abitabye Imana ibahe iruhuko ridashira. Sawa cyane, tuzamubi hafi. Nyuma yo kuva noneho muri Tanzania twiteguye kugiye gukora tuwa hano mu Rwanda cyangwa n'iki gikurikiyeho nyuma yo kuva muri Tanzania? Nyuma yo muri Tanzania uyu mwaka nzakora hari akarimbo ka Revan kavuga ngo uyu mwaka mutanita bose mwabyanga mwabyemera. Oya kurenza kuri ruriya rwego birarango mba ni kubyibuka ubu ngubu uyu mwaka tugomba gushakisha amafaranga ku kibi n'ikiza mpaka y'abantu bifashe. Uravuga uri gushaka amafaranga na Jihad ari kuyashaka nanjye ndi kuyashaka, twese turi kuyashaka, tuzigira turekera kuyashaka ariko uza yabona muri twese azahunda ntabwo na umuntu nzahaho.
Ikibazo cya nyuma umwaka ushize wateguye cyamwateguye ibi Yes ubu uyu mwaka mugiye gutegura iki uyu mwaka tuzayitegura Rwanda International Movie Award kandi bijeje neza ko izagenda neza kurutaho gusa ku kintu cyahindutse amatariki yaberagamo ntago ari izabe azaberamo twaje kwicara turatekereza n'abandi bose dutekereza yuko igihe ahantu tujya tuyishyira ntabwo ari ikihe cyisanzura muri entertainment ni ukuvuga ngo twashatse kugira ngo tubyegezanye like tubikuraho ngaho tubitandukanye kugira ngo tujye tubone igihe gihagije cyo gutegura ibyo bintu neza nyine bigende neza ku rwego nyine tuba twifuza imodoka izongera kiyase cyangwa hari ubundi bwoko muzaza nyine tubishobora tuzazana na Range Rover who knows mu dusengere tubona amafaranga eh oya bisakunda bani kuba umugisha urakoze cyane yego